1, 2, 3. Jimmy, komeza ubaye ku ngoma z'iwacu, right? Yap, mumeze mute? Ni Jimmy Pro nk'ibisanzwe, ni cya gihe cy'ibikorwa bidasanzwe ariko ibikorwa byiza koko. Uyu munsi rero nkaba nizera ko mwese mumeze fresh cyane nkanjye. Aha ngaha murabibona dufite rero umuntu ukaze, afite impano zidasanzwe. Reka ntaravuga byinshi, mbanze mureke atwibwire. Watwibwira, turi kumwe nande muri aka kanya? Amazina yanjye nitwa Niyomugabo Isa, ariko ni kivuga cy'intore ndi Niyomugabo wa Manzi, Manzi wa Mutari, Mutari wa Rugerinyange, Rugerinyange rwa Ndangamyambi, Ndangamyambi wa Nkoronko. Ibyo bikantera kuba imbama y'imbaraga, dore udakangwa ntimuye impinga byari mpaka amakuza, ndi ingaruka mu mahina, ndi intwaza abavuzi idahusha umwanzi, ndi nyamukamirwa n'umuhogo nkashura guhogoza, dore udatetereza abataramye, ntataramye ntawe utaha, ndi umuhanzi w'umuhungu waziye igihe sindagwaho igihemo, ni nyamuserukana ingoga mu ngamba, ni nyamibwa mu batahirana, yaterura amahamba bagatangara bati Uwiteka atanga impano, ariko uyu nguyu warahebuje. Ndi umuhungu utagira impumu, aho unyuze hose ababyeyi bavuza impundu. Isa rero tugaye ikaze muri Culture Empire, wahageze. Ubundi Isa ni umusore, ni umugabo, yaje aturuka hehe? Isa ni umusore ariko nyine ni umunyeshuri, aturutse i Kayonza hariya mu Buganza. Isa yageze muri Culture Empire gute? Bimeze gute? Muri Culture Empire njya kuhagera nabanje gukora akavideo, hari umunyamakuru wankoresheje video hanyuma ayipostinga kuri WhatsApp. Amaze kuyipostinga niho Marshal yabashije kuyibona. Ayibonye arangije arambwira ngo anyemereye indirimbo imwe. Ni gutyo naje rero twumvikana itariki, none nahageze. Muri kubyumvira rero, Isa niyo turi kumwe aha ngaha. Icyo nababwira muri aka kanya ni uko tugiye gutangira kumukorera nk'uko twabyiyemeje. Culture Empire nibyo, dufite gahunda yo kuzamura impano zikora muzika cyangwa se zikora ibihangano bya kinyarwanda n'abandi koko turabafasha, ariko tukibanda kuri bya bihangano bishingiye ku muco gakondo, umuco wacu. Ubufasha rero dutanga buratandukanye. Hari igihe umuntu avuga gufasha umuhanzi akumva ko ari gukora indirimbo y'ubuntu cyangwa se igihangano ku buntu. Ntabwo ariko bimeze. Burya niyo wajya muri studio ukishyura amafaranga wenda bagusabye, ariko ntibagukorere ikintu uko ucyifuza, nta bufasha bwaba burimo. Icya mbere ni uko tubanza kumva icyo ukeneye, tubasha kumva icyo ushoboye, tukagera aho duhera. Amaze kubibabwira rero Isa, kandi turacyakomeza. Nk'uko wakoze iyo video ukayishyira hanze bakayibona, akavideo gatoya, ni byiza. Ese wiyumva ute nk'umuntu w'urubyiruko, nk'umuntu w'umujene, kuba ukora injyana gakondo? Ya, kuba nkora injyana gakondo numva bizangirira akamaro, ndetse hari na message mba numva natambutse, ariko nyine kubera ko wenda ntari nagera aho ngera ntizibe zabasha gutambuka. Ko mu ndirimbo niho hantu hambere umuntu, abantu benshi bigiramo ururimi, abantu bigiramo imyitwarire, imyifatire, ndetse na biriya n'ibyo bakunze kwita amahame y'intore. Akenshi usanga nk'umuhanzi ashobora kwadukana umwambaro bitewe n'uburyo yikwije n'abandi bakawukunda. Ubwo muri makeya akebuye abantu benshi nubwo atarinze kuvuga, numva ko ari message nziza. Mwabyiyumviye rero, umujene ukiri muto ariko ugikora ya njyana yacu gakondo. Ntekereza ko nta mpamvu n'imwe yakabaye ituma wowe cyangwa njyewe ubasha gutinya gukora ibihangano. Rimwe na rimwe hari abavuga ngo muzika gakondo nta soko, nta ki, ariko mu by'ukuri ntekereza ko atari ko bimeze, kubera ko burya umuziki wacu ushingiye ku muco, muzika yacu gakondo niyo idutandukanya n'abandi, kandi ikaba ishobora kuba umwimerere bitandukanye n'uko abantu babitekereza. Courage rero cyane kuri wowe. Nizera ko igihangano tugiye gukorana nawe kizagira ahandi hantu kikugeza cyangwa se urwego runaka kizakugezaho, kandi nkomeza kukubwira nti ukomereze aho. Nzi neza ko nk'uko ubivuze, uko witwara cyangwa se urugero uha bagenzi bawe ni ingirakamaro kandi bashobora kurukurikiza. None rero Isa, wenda turimo gusoza, ni iki wagira inama se kuri bagenzi bawe cyangwa se no ku bandi bahanzi muri rusange ubona basa n'abatatira ibihangano cyangwa se muzika gakondo? Hanyuma se wakiriye ute kuba nyine nka Culture Empire tugiye kugira ubufasha runaka tukugenera? Yego, kuri njye nyine ni igitangaza. Igitangaza ntabwo nabiteganyaga, nta nubwo numvaga ko byabaho nyine. Hanyuma ubutumwa natanga, urugero nk'abantu bazi kuririmba injyana gakondo cyangwa se indirimbo z'umuco, usanga aribo bantu bakunzwe cyane. Urabona nka hariya Iwacu Muzika Festival hariya i Kibungo, umuhanzi Masamba niwe wabashije gukurikira uriya muhanzi Gisupusupu. Hanyuma ikindi, mu bintu bijyanye n'amajwi meza, usanga Umutara Gaby, Jules Sentore, Masamba, Muyango, abo ni abantu banditse izina. Mani Martin, urabona kubera ririya jwi rye, usanga akorana collabo n'abantu b'abahanzi bakomeye. Yakoranye na Sauti Sol, yabashije gutsindira kiriya gihembo. Ubona nka Clarisse Karasira akanya ajemo ni akanya gato cyane, ariko kuko aririmba ibintu byihariye by'umwihariko, ku buryo ubanza kujya gusesenguza, ibyo bintu bituma abantu bamukunda. Ni Ikinyarwanda cya nyacyo cyiza kitavangiye, ya ni umwihariko, ni byiza cyane kuririmba ibintu by'umuco w'igihugu cyacu. Mwabyumvishe rero, ubu igihe gikurikiyeho ni akazi kadasanzwe. Nshobora kuza kuberekaho akantu gato gusa uko biza kuba bimeze, ariko ibindi muzabibona byarangiye. Icyo nakubwira rero, dukomeze guharanira ubudasa muri ya muzika yacu gakondo, dukomeze kugerageza kuyishyira ku rwego mpuzamahanga, kandi byose birashoboka. Ni Jimmy Pro nk'ibisanzwe, ni muri Culture Empire na Level 9 Records. Ni cya gihe cy'ibikorwa bidasanzwe, tugiye gutangira akazi kose turi kumwe. Ntibibagirwe gukora Nakunda utari wowe, wowe nawe nakunda utari wowe. Twagiye. Erega nawe nakunda utari wowe, wowe nawe nakunda utari wowe. Erega ntawe nakunda utari wowe, oya nawe nakunda utari wowe.